Muri wa mwanya wamenya amateka n'umuco kuri cano yacu. Uyu munsi nanone tugiye kubabwira intambara ya gatatu y'isi yahanuwe n'umugabo bazavuga kuko yari umupfumu abandi ati nabahanu muhanuzi abandi ati n'umupfumu waraguzaga akoresheje inyenyeri. Intambara ya gatatu y'isi yose papa musha uzateza ibibazo ihungabana ry'ubukungu ubuhanuzi bwahanuwe mu 2023 n'umwaka ushize mu myaka hafi 500 ishize Michel Nostradamus uzwi ku izina rya Nostradamus yasohoye igitabo ciwe kizwi cyane citwa La Prophétie gikubiyemo ubuhanuzi 942 bigaragara kuko bigaragara ko buhanura ejo hazaza. Igitabo cyahanuye ibintu biteye ubwoba mu ntambara ya kabiri y'isi yose kuzamuka kwa Hitlere ku butegetsi na revolution y'Abafaransa kandi byinshi mu byahanuye byabaye impamo 70% kugeza ubu nk'uko tubikesha ibinyamakuru cyangwa se abanyamateka bagenda babyandika. Umuhanga mu kuragurisha inyenyeri w'Umufaransa uvugwaho ko yahanuye iyitwa rya John Kennedy ndetse n'ibitero by'iterabwoba byabaye ku itariki ya 9/11 zibasiye World Trade Center i New York Nostradamus kandi avugwaho guhanura icyorezo cya corona virus cyahungabanyije umugabane wose cyangwa se umubumbe wose w'isi. Intambara ikomeye kimwe mu byahanuwe bwa mbere bizaba mu 2023 igaragara n'intambara ikomeye nk'uko Nostradamus yabivuze abivuga amezi arindwi mu ntambara ikomeye abantu bapfuye bazize ikibi every four ntibizagwa imbere y'umwami bazagwa imbere y'umwami. Ibi byanuwe mu gihe amakimbirane akomeye kuba hagati y'Uburusiya na Ukraine ashobora kuvamo intambara ya gatatu y'isi yose mu buhanuzi buteye ubwoba. Umujyi wa Rihanna wo mu Bufaransa bigaragara kuko uzarokoka ubushuhe bukabije ku isi mu 2023. Nostradamus yahanuye ko ubushuhe buzagenda bwiyongera kandi inyanja ikazamuka ku buryo butunguranye cyane ku isi. Yanditse ati kizuba umutwe uzatwika inyanja irabagirana amafi mazima yo mu nyanja yose akirabura ariko azasha igihe bazishwa n'inzara igice abaturage baho kubatamenya abakeya nibo bazorokoka ico gihe c'ibyo byorezo bikomeye. Arongera ngo imyumvu igomba gatanya y'abaturage hamwe n'ibibazo byo kwiyongera gukabije kwikupa icicaro cy'imibereho n'ubushuhe bukabije ku isi bugenda bwiyongera. Imvururu z'abaturage zishobora kugera ku rwego rwo hejuru mu 2023. Nostradamus yahanuye ati bitinde bitebuke uzabona impinduka nini zizakorwa amahano ateye ubwoba no kwihorera gukomeye hagati y'abatuye isi. Yanditse kandi impanda ihinda umushitsi mwinshi amasezerano yarenzweho kwerekeza amaso mu ijuru umunwa w'amaraso uzogana n'amaraso mu maso hasizwe amavuta n'ubuki haryame hasi. Ubu buhanuzi bwerekana ko kwigomeka kw'abakire bashobora kuboha mu gihe kubaho mu gihe abantu bazaba bahanganye n'ubukungu bw'isi abakiriho ngo bazifata. Tugeze kuri cya kindi yashatse kuvuga ngo cha papa mushi ubuhanuzi bwa Nostradamus bizaranga umwaka wa 2023 kandi bukomeza uza kwa papa musha uzasimbura Francis. Yanuye ko papa Francisco azaba papa wa nyuma w'ukuri kandi ko papa utaha azatera ibibazo ku isi. Uyu mufaransa yaranditse ati mu itotezwa rya nyuma ry'itorero ryera ry'abaroma hazaba Petero w'umuroma uzagaburira umukumbi we mu gihe c'amakuba menshi. Nyuma yaho umujyi w'udusozi turindwi Vatikane uzarimburwa kandi
umucamanza uteye ubwoba azacira abantu be imanza. Umuriro uzava mu ijuru, Nostradamu yahanuye, kandi umuriro uzava mu ijuru ku nyubako ya cami. Ibi bikekwa kuko bivuze ko gahunda nsha y'isi New World Order izazamuka iva mu ijuru iva mu rya civilization. Abayoboke ba Nostradamu bemeza kuko bizo bishobora kuvuga iherezo ry'ibihe cyangwa se itangiriro rya gahunda nsha y'isi. Ugera kuri Mars, Nostradamu yavuze urumuri kuri Mars izaba izuba igwa izaba igwa mu gitabo cy'ubuhanuzi. Ibi ngo bishobora gusobanura umubumbe ugenda usubira inyuma mu ijuru kubera icyo bita retrograde motion. Ku rundi ruhande ngo bishobora kuganisha ku mbaraga z'ikiremwamuntu zo gutura kuri uyu mubumbe wa Mars. Eroni akaba na nyiri X urubuga yashinze rwa Twitter kuva kera yahanuye kuko abantu bazagera kuri Mars bitarenze mu 2029. Ibibazo by'ubukungu nyuma y'icyorezo cya COVID-19 n'intambara iriho ubu muri ikirenge, isi ifite ikibazo cy'ubukungu aho ibihugu byinshi kuri ubu biri mu mazi abiri. Mu gitabo cye uyu muhanuzi w'Umufaransa Nostradamus yahanuye ko igiciro cy'ingano kizazamuka cyane ku buryo bizagera aho umuntu azarya mugenzi we. Ubuhanuzi bwerekana kuko ihungabana ry'ubukungu rishobora gutera kwiheba no kutumvikana bitewe n'izamuka ry'igiciro cy'imibereho y'ubuzima bwa kiremwamuntu. Uyu mugabo Nostradamus abantu benshi bamwe bahita bavuga kuko yari umuhanuzi, abandi ati ni umupfumu, abandi ati ni umuntu waragurizaga inyenyeri mu kirere. Aya ni amagambo amwe yagiye avuga yari mu buhanga bwiwe. Benshi bavuga kuko 70% yabaye, abandi bakavuga ngo byinshi yavuze ntibyabaye. Ariko ibihamya n'ibimenyetso bakunda kugaragaza cyane iyo usomye amateka y'uyu mugabo bavuga ku rupfu rwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Amerika wa 35 John Kennedy yahanuye ngo ko azapfa arashwe. Iyi nyubako yahiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Amerika n'ibindi byinshi yagiye yahanura. Ibi by'intambara ya gatatu bashobora kuvuga kuko ngo intambara ya gatatu ishobora kuzaba ihereye kuri ya ntambara dukunze kumva ikomeye hagati ya Ukraine n'Uburusiya. Iyo ishobora kuzaba ku ntambara ya gatatu, ndetse wanahamya kuko ngo papa wa nyuma uyu uriho nta wundi papa uzoba uriho mu buhanuzi bwa Nostradamu. Hari ahavuga kuko nyuma y'uyu papa isi izobirangiye, Vatikano udusozi turindwi ngo tugakurwaho ngo umuriro ukava mu ijuru ugatwika. Ese tuzaba twinjiye mu ngoma ya Antikristu? Bizaba bimeze gute? Tugiye kwinjira se muri wa mwanya w'itotezwa ry'itorero? Ibiganiro byacu nakagaruka nawe mu kiganiro cy'ubutambwa ari kumwe n'umuhimbyi w'igikundiro. Ruganzuro Impara yatsinze impaka, nanone yemera kuba impara mubiri, ariko nanone yigirira impagarike n'ubugingo. Ibiganiro byacu nakagaruka, murakoze, murakara. Thank you.